kuko ibirunga bisumba indi misozi niko Energy Radio ari rudasumbwa mu gusakaza amakuru abayumva bati Energy ni radio y'icyitegererezo kurikira amakuru kuri Energy Radio buri munsi kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu samwe za mu gitondo na saa 12 z'umugoroba Amahoro y'Imana abe kuri wowe ukurikiye Energy Radio muri kano kanya tugeze mu mwanya w'amakuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira Marema makuru turaza kubabwira ko guverineri w'intara y'Iburasirazuba yavuze ko gahunda ya Smart Bugesera igamije kwihutisha iterambere ryo mu karere ka Bugesera igamije kwihutisha iterambere ryo mu karere ka Bugesera no kubyaza amahirwe ari muri aka karere turaza kwerekeza hanze y'u Rwanda ho Yevgeny Prigozhin wari umuyobozi w'umutwe w'abacancuro wa Wagner yamaze kwitaba Imana guye mu mpanuka y'indege yabere mu gihugu cy'u Rusiya ni nako igihugu cy'u Buhinde cyamaze kwa ndikamateka cyururutsa Chandrayaan 3 icyogajuru cyaguye hafi y'impera z'amajyepfo y'ukwezi izi ni ingingo z'ingenzi mu kanya na makuru ku buryo burambuye Mbahayikaze mu makuru ya Energy Radio yo muri iki gitondo na makuru mwateguriwe n'itsinda rigari ry'abanyamakuru ba Energy Radio njye mwumva kuri mikoro nitwa Pierre Bihibindi Amakuru yacu reka tuyahere kuri iyi nkuru ivuga ko Perezida Paul Kagame yagaragaje impamvu kubaka igihugu bigomba guhera ku rubyiruko. Perezida Paul Kagame yavuze ko u Rwanda rwahisemo uburyo bwo kubaka igihugu ruhereye ku rubyiruko aho guhera hejuru kubakuze. Umukuru w'igihugu yatanze ubutumwa ku munsi w'ejo tariki ya 26 Kanama ubwo yari mu birori byo kwizihiza imyaka 10 ishize hatangijwe gahunda ya Youth Connect. Gahunda Youth Connect yatangijwe muri 2012 na guverinoma y'u Rwanda ifatanyije n'abafatanyabikorwa bayo barimo ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku iterambere UNDP. Perezida Paul Kagame yavuze ko Abanyafurika bemera Imana nk'abandi ndetse bigaragarira mu mazina y'Abanyarwanda ariko byagira ku musaruro n'iterambere bikanga. Yavuze ko kugira ngo ibyo bishoboke bisaba kwihesha agaciro ukanga agasuzuguro kandi ukiha intego kugira ngo ugere ku cyo ushaka. Nk'Abanyarwanda, nk'Abanyafurika turi abantu nk'abandi. Isi twese uko tuyituye birazwi ko hari ibihugu bikomeye bikize ndetse bibwira abandi uko bakwiriye kubaho bibategeka bavuga ngo ngomba kubaho utya aho ngaho gengira ikibazo nk'abantu ntawaremye undi twaremwe na za mbaraga zindi tudasobanukiwe neza ariko nk'abantu jye nawe n'undi waba uva muri Amerika waba uva mu Bushinwa waba uva mu Buhinde waba uva mu Rusiya waba uva mu Burayi waba uva hehe Je nawe turi abantu ntabwo nta muntu waremye undi
aho niho dushingira ko abantu bagomba kubahana kuko nta wari myundi ntabwo waza ngo ntegeke uko ngomba kubaho ndakwangira mbaho nkuko bikwiye nkuko mbishaka ntabwo byaba nkuko wowe ubibona cyangwa uko ubishaka kuko ntabwo ndi umutungo wawe ntabwo ndi ntabwo ndi itungo ryawe ibyo rero nibyo bivamo biheraho ka gaciro tuvuga buri munsi agaciro abantu nibo bakiha bakigenera ugomba kuba utekereza utyo ugomba kuba utekereza ko uri umuntu urimo ubushobozi ariko wenda bufite aho bugarukira ariko ibyo ari byo byose nubwo bufite aho bugarukira ni nk'uko n'undi nawe ubwo bufite aho bugarukira twese rero turi abantu kimwe mu mitekerereze rero uburyo bw'imitekerereze bugenga ibikorwa ibyo ari byo byose naho bihera niyo mpamvu rero nabaje cya kibazo cya mbere ibyo kuki bigera ku Rwanda cyangwa bigera muri Afurika bigasa nk'aho ku bintu byinshi cyangwa byose turi inyuma y'abandi bose ndetse ku buryo bisa n'ibibahaye kutubona nk'aho aribo baturemye icyo ni ikibazo tugomba kwibaza ndetse dukwiriye kwibaza turi bato kugira ngo dukure dushaka igisubizo cy'icyo kibazo umusaruro w'imyaka 10 Youth Connect imaze itangiye harimo imirimo mishya 1,036 imaze guhangwa agera kuri miliyari 2 n'igice z'amafaranga y'u Rwanda amaze gushorwa mu bikorwa by'ubucuruzi by'urubyiruko mu 2012 nibwo hatangiye iyi gahunda ya Youth Connect iza ari igisubizo ku iterambere rirambye kandi rigera kuri buri wese mu muryango nyarwanda ni gahunda yaje kuva mu Rwanda ikwira hirya no hino muri Afurika kuko kugeza ubu ibihugu bigera kuri 30 bimaze kuyihikaze yaje guhindurirwa izina yitwa Youth Connect Africa aho ifite intego zirimo guhanga imirimo y'urubyiruko igera kuri 10 million kongera ubushobozi urubyiruko 25 million kuzamura urwego rw'urubyiruko 1 million no gukemura ikibazo cy'uburinganire 88 n'ibicumunani Energy FM Guverineri w'intara y'Uburasirazuba CG Gasana Emmanuel yavuze ko gahunda ya Smart Bugesera igamije kwihutisha iterambere ryo mu karere ka Bugesera no kubyaza amahirwe ari muri aka karere ndetse ikazakwirakwizwa mu turere twose tugize iyi ntara ejo kuwa gatatu tariki 26 Kanama mu kiganiro n'itangazamakuru ku bukangurambaga bwiswe Smart Bugesera umuyobozi w'iyi ntara CG Gasana Emmanuel yagarutse ku gikorwa cy'ubukangurambaga cyatangijwe mu karere ka Bugesera kimaze iminsi 10 gitangiye Guverineri Gasana yavuze ko akarere ka Bugesera gafite amahirwe yo kuba ari ubwagukiro bw'umujyi wa Kigali ndetse n'ibikorwa remezo byubakwamo bikaba bituma abaturarwanda bava hirya no hino bifuza kuhatura bityo ubukangurambaga bwatangijwe bukaba bwitezweho gusiga butanze umurongo umuyobozi w'intara y'Uburasirazuba kandi yagarutse ku bikorwa leta igenda igeza muri aka karere birimo kaminuza yari kayigisha ubuhinzi n'ubworozi amashuri agezweho
ari muri aka karere ndetse hakaba hazatangizwa nandi ari ku rwego mpuzamahanga mu gihe cya vuba bikaba bitanga icyizere ku kuzamura ubumenyi bw'abiga Akomeza avuga ko akarere ka Bugesera kuba gakora ku mupaka ari amahirwe ku bucuruzi bwambukiranya umupaka abifasha kwagura ubuhahirane ndetse bugenda buboneka icyanya cy'inganda kinini gifasha kunganira iza Kigali ngo nandi mahirwe afasha abatuye aka karere kuko abenshi bahagana bikazamura imiturire Guverineri Gasana yavuze ko ibikorwa byose bishoboka ari uko abantu basobanukirwa gahunda iri mu karere ya Smart Bugesera ihuriweho kugira ngo habeho gufatanya gushyiraho gushyira mu bikorwa icyerekezo cy'igihugu cyo gufatanya kugira ngo habeho isuku n'isukura gufata neza ibikorwa remezo byabonetse muri Bugesera kugira ngo habeho umutekano w'abantu naho batuye imitangire myiza ya serivisi ihabwa abaturage aho bakorera no mu mahoteli Nkuko bisobanurwa kandi gahunda ya Smart Bugesera ihuriweho n'intara y'Iburasirazuba n'inzego zitandukanye zirimo Ministeri y'ibikorwa remezo Ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu ibiro bya Ministeri w'intebe n'izindi nzego bafatanya kugira ngo iyi gahunda igende neza CG Gasana yasobanuye ko nk'intara bifuje gutangira muri aka karere kugira ngo bashyire gahunda zose ku murongo utundi turere adusigaye tuzaze twigira kuri Bugesera Reka tuve mu burasirazuba tujye mu ntara y'Amajyaruguru aho urubyiruko rwo mu murenge wa Nemba mu karere ka Burera ruvuga ko kuba muri uyu murenge nta shuri ry'imyuga rihari bibangamira abashaka kwiga imyuga bityo no kwihangira imirimo bikagorana bigatuma ubushomeri bukomeza kwiyongera reka ibindi tubibaze mugenzi wacu Valence Hagumimana imyuga nta hantu twayigira njewe mbonye aho niga hose Aba biganje mu rubyiruko bavuga ko kutagira ishuri ry'imyuga muri uyu murenge wa Nemba ho mu karere ka Burera hari amahirwe menshi bibabuza mu bijyanye no kwihangira imirimo bemeza ko batagize amahirwe yo kwiga imyuga kuko nta shuri ryayo ryahigeze hakiyongeraho ko naho andi mashuri ari hitaruye cyane uyu murenge Ako mu badukuru bavugize ngaho bakaza mwiza n'ishuri ry'imyuga umuntu yajyamo yabikunze ufite umuguzi wo kubaka urabona ngo kubaka nta gihe abantu bahagarara kubaka igihe cyose bazubaka umuntu azi nk'umwuga wo kubaka yajya kubaka no gusazira imvura agiye mu rubyiruko bezamo reba nk'umusore w'iki gihe na ku myaka 30 wiwe ye akurura igare cyangwa ikunze aba ari umusaza ariko yuwiye ufite akazi nko gusudera ukaza buri umufundi ntanga yabyaba bihagije imyuga nta hantu twayigira njewe mbonye aho niga hose nje najya kwiga n'ubu njewe imyaka ngezemo igare rikunanira ariko ubu ngubu ngiye kwiga gusudira cyangwa nkiga iyo mekanike wenda ntazajya kugira nko mu myaka 30 ku isupana nkibasha gukura ariko igare ntaga imyaka 30 yashira nkiririho n'ubu mfite mike ya 30 ariko cyatangiye kunanira umuyobozi w'agateganyo w'akarere ka Burera bwana Nshimiyimana Jean Baptiste avuga ko hatekerejwe uburyo bwo gufashamo imirenge itaragirwamo amashuri y'imyuga ndetse ko hagiye gusuzuma mu buryo no mu murenge wa Nemba hazashyirwamo ishuri imyuga. Ya ubishuri ry'imyuga riri mu murenge wa hafi wa Rusarabuye. Murenge wa Nemba koko ntabwo rihari. Nacyo ni ikibazo twumva koko birasaba kubanza kureba ngo ese barahari koko bahiga ugeranije naho irindi riri mu murenge wa Rusarabuye. Ubwo ariko irubyiruko bugiye rwifuje cyane tuzabisuzuma tubyigeho kuko ikigaragara ko babyifuza nuko bikenewe icyo twakoze kugeza ubu ngubu nuko twari kwabahaye gakiriro ka gitanga ka gaseke hariya ka gaseke na kagari kari mu murenge wa Ruhunde ariko nanone iyo urebye imitere yaho ngo twakubatse ni nko mu murenge wa Nemba ni hagati mu murenge wa Nemba na Ruhunde gafasha urubyiruko uturutse mu murenge wa Ruhunde ndetse n'uwa Nemba ubu karahari ndetse ko kuko harimo n'urubyiruko rwinshi rwaritabiriye rukwiga imyuga kudoda gusudira ndetse n'ibindi rero nicyo cy'ishuri turagisuzuma turebe koko rihakwiriye bijyanye n'ubwitabire n'abahiga ndetse na distance iri hagati ya Nemba n'aha kandi kari ku buryo ritabura
abaryigamo rikaba aido tuzagisuzuma turebe koko ko hari abanyeshuri bahari barikeneye tuze kubafasha kugeza ubu mu karere ka Burera kagizwe n'imirenge 17 hari amashuri y'imyuga 12 gusa intego ya leta yihaye y'uburezi bushingiye ku myuga tekinike n'ubumenyi ngiro nuko mu mwaka 2024 byibuza abagera kuri 60% by'abanyeshuri biga mu mashuri yisumbuye bazaba biga mu y'imyuga ni mu gihe kuri ubu umubare w'abiga muri ayo mashuri ari 31%. Valence Agumimana, NG Radio mu karere ka Burera. Valence Agumimana tugushimire cyane. Societe y'u Rwanda ishinzwe ingufu REG ivuga ko ubujura bwibasira insinga n'ibindi bikoresho bigize imiyoboro y'amashanyarazi bugihangayikishije kuko hirya no hino bukigaragara. Igasaba buri wese kuba ijisho akagira uruhare mu kubibungabunga no kwihutira gutanga amakuru. Aruma Zingiro umuyobozi mukuru muri sosiyete ishamikiye kuri REG ishinzwe gutunganya amashanyarazi EUCL avuga ko muri uyu mwaka wa 2023 hamaze kugaragara ahantu harenga 50 hibwe insinga ndetse n'ibindi bikoresho bigize imiyoboro ikwirakwiza amashanyarazi. Avuga ko biteye inkeke kuko bihombye igihugu kiba cyashoye byinshi ngo amashanyarazi agere kuri bose. Aruma Zingiro avuga ko hakenewe uruhare rwa buri wese kugira ngo ubujura nk'ubu bucike burundu. Uyu muyobozi avuga ko abangiza imiyoboro baba ari abanzi b'iterambere nta ukwiye kubahishira n'umwe cyangwa ngo abagurire ibyo bibye. Abiba barafatwa bagashyikirizwa ubutabera ariko ngo kabona ibi bikorwa bibi bikiri byinshi hirya no hino mu gihugu. Ingingo ya 10 y'itegeko nomero 52 akarongo 2018 ryo kuwa 13 z'ukwa 8 2018 rihindura itegeko nomero 21 akarongo 2011 ryo kuwa 23 z'ukwa 6 2011 rigenga amashanyarazi mu Rwanda ivuga ko umuntu wangiza usenya mubazi imashini ibikoresho insinga cyangwa ibindi bikorwa remezo bikoreshwa mu itangwa ry'ingufu z'amashanyarazi utuma cyangwa wemera ko kimwe muri byo cyangirika cyangwa gisenywa ubuza mubazi kubara neza amashanyarazi agamije gukurura gukuraho cyangwa gukoresha umuriro w'amashanyarazi aba gukuraho cyangwa gukoresha umuriro w'amashanyarazi abakozi cyaha. Iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 3 ariko kitarenze imyaka 5 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 1 ariko atarenze miliyoni 5 cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano. Reka noneho twerekeze mu mujyi wa Kigali aho umuyobozi w'uyu mujyi wungirije ushinzwe imiturire n'ibikorwa remezo yatangaje ko abashaka kubaka hagenewe umushinga Green City Ikinyinya bazahabwa ibyangombwa byo kubaka nyuma yo gusuzuma igishushanyo mbonera cyahagenewe. Ni nyuma yaho hari abaturage bavuga ko abimwa ibyangombwa byo kubaka kandi hari bagenzi babo batangiye ibikorwa byo kubaka. Ibindi na mugenzi wacu Nkindi Patrick. Hashize igihe havugwa ko guverinoma y'u Rwanda ibinyujije muri Minisiteri y'ibidukikije yatekereje umushinga wo kubaka umujyi urengera ibidukikije hagamijwe kubaka umujyi w'icyitegererezo ugizwe n'uburyo bushya bw'imiturire burambye. Ni umushinga kandi uzakorwa ku buso bungana na hegitari 600 mu gihe ibikorwa remezo bizaba byubatse kuri hegitari 16. Mu ishyirwa mu bikorwa ry'umushinga hakomeje kugaragara abaturage batahwemye kugaragaza impungenge zabo mu miturire. Ikibazo nashaka kubaza giteye gutya: Green City izaza ari umujyi udufasha kuba twabunga mu kirere, kandi mwatubwiye ko abaturage batazimuruka. Ese nimba ministira hanga abaturage barahanga abanga muzabuza gucana ibi muzabuza gutwika ibyatsi cyangwa ibindi bintu cyagatoya kuko ndumva na mlima ministira zabe kuri aka gasozi na mwenda ariyo ministira zabunga mu mwana abanga bari bacana ibiti ibacane mwe nibagiriki nibatwika ibyo byose bizamara cyakiye sinzi uko muzafasha abaturage niba kugira ngo Nyuma yuko umujyi wa Kigali uhagaritse ibikorwa byo kubaka amazu ahagenwe n'igishushanyo mbonera, hari abaturage bavuga ko badahabwa ibyangombwa by'uburenganzira bwo kubaka, ariko hakaba hari bagenzi babo babona bubaka. Kinyinya abaturage twaheze mu gihirahiro, bamwe bati nta wemerewe ko kubaka, nyamara bafite amikoro barahubaka. Ese Green City Kigali ni umujyi ukora?
cyangwa hari ukundi mu bitekerezo. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali wungirije ushinzwe imiturire n'ibikorwa remezo Dr. Mpabwa n'amaguru Medar yavuze ko abaturage bo muri aka gace bashaka kubaka bazahabwa ibyangombwa nyuma yuko hamaze gusuzumwa igishushanyo mbonera cyahagenewe. Arakoze, ngira ngo ubwo n'abaturage bo muri Murama na Gasharu muri Kinyinya ku butaka bugera kuri hegitari zigera kuri 600 hateganijwe umushinga wa Green City, Green Kigali. Numushinga mu by'ukuri w'icyitegererezo hateganijwe, ndetse n'abaturage bafite ubutaka bazagira mu ruhare. Hakaba harimo hakorwa master plan yihariye yahariya, ndetse duteganya ko ishobora kurangira n'uyu mwaka, bityo noneho abaturage bakaba bashobora guhabwa noneho impushya zo kubaka bigendanye n'aho hantu. Uwaba yubaka yaba yubaka nta ruhushya, aramutse afite uruhushya icyo gice gifite imbago, bityo nta muntu uhabwa uruhushya muri izo mbago kugeza igihe master plan iza kuba irangiriye. Kandi mu by'ukuri uburyo biri gukorwamo turi kubikorana n'inzego ndetse n'abaturage muri rusange, ahubwo nawe musaba ko yajya aboneka agatanga ibitekerezo, kuko ni igice mu by'ukuri kizaba ari icyitegererezo ku buryo bwo kubaka cyangwa se ku buryo bwo kugira umudugudu ubungabunga ibidukikije. Binyuze muri Green City Kigali hateganyijwe kubaka inzu zisaga 1680 zirimo 1430 ziciriritse, ahazatuzwa abantu bari hagati y'2750 ndetse n'2800. Imibare itangazwa n'ikigega cy'u Rwanda cyita ku bidukikije Fonerwa igaragaza ko mu gushyira mu bikorwa uyu mushinga hazakoreshwa $85 million z'amadolari y'Amerika, ni ukuvuga arenga $100 million mu mafaranga y'u Rwanda. Nkindi Patrick, Energy Radio mu mujyi wa Kigali. Ubu noneho twerekeje mu makuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda. Perezida wa Kenya William Ruto yatunguye benshi ubwo yagaragaraga mu mwambaro w'abaturage bo muri iki gihugu bo mu bwoko bw'abamasayi. Abamasayi ni ubwoko bw'abaturage bagaragara cyane muri Afurika y'Iburasirazuba mu bihugu bya Tanzania ndetse na Kenya. Bazwi cyane nka bumwe mu bwoko bw'abaturage bo muri Afurika batunzwe n'ubworozi n'ubuhigi. Kimwe mu bitangaje kuri ubu bwoko ni imyambarire yaho, aho usanga abagabo batikoza amapantaro ahubwo bakenyera igikoyi bakitera n'ikindi. Bamwe mu bakoresha imbuga nkoranyambaga baherutse kugaragaza ko batunguwe no kubona Perezida William Ruto muri uyu mwambaro w'abamasayi, cyane ko atari ibintu byagiye bigaragara ku bandi bantu bayoboye Kenya. Perezida Ruto yagaragaye muri uyu mwambaro ubwo yari yitabiriye umuhango wo kwizihiza umuco gakondo w'abamasayi wabereye mu gace ka Sekenani aho muri Narok. Amafoto yashyizwe hanze agaragaza Perezida William Ruto akenyeye igikoyi kimwe yaniteye ikindi nk'uko abamasayi b'abagabo babigenza. Benshi rero bavuga yuko ari igikorwa akiza uyu muyobozi yakoze. Naho tugiye hanze y'umugabane wa Afrika, nuko Yevgeny Prigozhin wari umuyobozi w'umutwe w'abacancuro wa Wagner yitabye Imana aguye mu mpanuka y'indege yabereye mu gihugu cy'Uburusiya. Yevgeny Prigozhin washinze umutwe w'abacancuro wa Wagner Group byemejwe ko yapfiriye mu mpanuka y'indege ye bwite, akaba yari kumwe n'undi bashinganye Wagner Group witwa Dmitry Utkin. Urubuga rwa Telegram rw'umutwe yashinze wa Wagner Group rwemeje ko yapfiriye mu mpanuka y'indege. Iyi ndege bwite ya Prigozhin yahanutse igeze mu mujyi wa Tver nk'uko byemejwe n'ibiro ntaramakuru by'Abarusiya Interfax, nabyo bikesha amakuru Ministeri y'ibikorwa by'ubutabazi yaho. Urupfu rwe ntiruvugwaho rumwe. Abo ku ruhande rwa Amerika baremeza ko Prigozhin yaba yishwe n'ubutegetsi bwa Perezida Vladimir Putin nyuma y'uko Prigozhin agerageje kugumuka tariki 26 Kamena muri uyu mwaka. Gusa ibi byasaga n'ibyarangiye mu matwi y'abantu. Perezida Joe Biden wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yabwiye abanyamakuru ko atatunguwe no kuba Prigozhin yapfuye. Abajijwe niba Perezida Putin abyihishe inyuma, Perezida Joe Biden yasubije ko nta byinshi bibera mu Burusiya Perezida Vladimir Putin atabiri inyuma.
Naho mu gihugu cy'Ubuhinde nuko iki gihugu cyamaze kwandika amateka amukururutsa Chandrayaan gatatu cyogajuru cyo bwohereje hafi y'impera z'amajyepfo y'ukwezi. Ubuhinde ubu buri ku kwezi nkuko ministri w'intebe w'Ubuhinde Narendra Modi yabitangaje mu byishimo byinshi ubwo yashyikirizaga ijambo abahanga bari bateraniye mu cyumba cyabereyemo umuhango wo gukurikirana uko iki cyogajuru cyururuka ku kwezi. Uyu muyobozi asanzwe ari muri Afrika y'Epfo mu nama y'ibihugu bigize BRICS yavuze mu rurimi rw'igihinde ko umutima n'ubwenge biri kumwe na Chandrayaan gatatu nk'uwundi munyagihugu uwo ari we wese. Yashimiye abahanga ba ISRO, ikigo gishinzwe ibyo mu kirere mu Buhinde, n'abandi bahinde bose kubera iyo ntambwe ikomeye cyane bateye. Icyo cyogajuru cy'Ubuhinde gikoze ibinyuma y'iminsi mike ikitwa Garuna 25 cy'Uburusiya gishwanyutse ubwo cyageragezaga kururuka muri ako gace k'ukwezi. Chandrayaan gatatu yururutse neza yagize Ubuhinde igihugu cya kane akigejeje neza icyogajuru ku kwezi. Amerika, icyahoze ari Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete n'Ubushinwa, nibyo byagejeje ibyogajuru hafi ya koma cyangwa se uyu murongo ugabanyamo ukwezi bisate bibiri. Mu 2019 icyogajuru Chandrayaan kabiri cy'Ubuhinde cyagerageje kugwa kuri iyi mpera yepfo y'ukwezi, ariko mukururuka kigonga ubutaka bwaho kirashwanyuka. Iki cyogajuru gifite imashini ituma kigwa cyangwa se radar, kikanagira ikinyamitende kizavamo kikagenda ku kwezi. Cyahagurutse ku isi tariki ya 14 z'ukwezi gushize kwa Nyakanga mu majyepfo y'Ubuhinde, kikaba rero cyageze ku kwezi ku munsi w'ejo mu masaha y'ijoro. Icyo kinyamitende gipima ibiro 26 bakise Pragyan, ijambo ry'ururimi rwa Sanskrit risobanuye ubuhanga, kikaba aricyo kizagenda ku butaka gikora ubushakashatsi bugiye butandukanye. 88 n'ibicumi Energy FM. Turi kugana ku musozo w'amakuru twari twabateguye, ariko reka mbibutse ko Yevgeny Prigozhin wari umuyobozi w'umutwe w'abacancuro wa Wagner yitabye Imana kuye mu mpanuka y'indege yabereye mu Burusiya. Naho Ubuhinde bwanditse amateka mu bwururutsa Chandrayaan gatatu hafi y'impera y'amajyepfo y'ukwezi. Nahansoreje amakuru twari twabateguriye mu izina ry'itsinda rigari ry'abanyamakuru ba Energy Radio bamfashe kugira ngo aya makuru abagereho gatanu kuri gatanu. Reka mbashimire mwese mwafashe umwanya mukadutega yombi. Nitwa Pierre Bihibindi, gahunda za Energy Radio zo zirakomeza. Uko ibirunga bisumba indi misozi, niko Energy Radio ari rudasumbwa mu gusakaza amakuru. Abayumva bati Energy ni radio y'icyitegererezo. Ayo yari amakuru mu Kinyarwanda kuri Energy Radio.